Murakoze kunyakira. Ibyishimo byanjye bishingiye mu gutanga no kwitanga. Urwango. Indangagaciro niyumvamo jyewe ubwanjye ni urukundo, kuko ari rwo na rimwe mwo mu ishusho ryarwo, kandi nkaba naravutse mu rukundo rwabo rw'abanyibarutse. Nanjye nkakunda uwo nkunda, uwo tubana, tukabyara imbuto z'urukundo, nazo ni urukundo, maze umuryango wacu ukavukamo urukundo ugana mu gihugu cyose no mu isi yose, kugira ngo urukundo rwongere. Indangagaciro mbona ku bandi ni nyinshi, ariko ikinkora ku mutima cyane ni urugwiro, kwakira abandi ubishimiye, ukabona ko bakwizihiye, kandi buri wese uwuzi n'uwutazi, ibyo ndabishima. Abantu bashobora kugira icyo bangirira akamaro uyu munsi, navuga umuntu muze gukurikirana ni Papa François, ku buryo aca bugufi, akagaragaza, akagana abatishoboye, akabaha agaciro, akabavuganira. Numva nanjye bisanga umuhamagaro wanjye wo kuvuganira abatoya, abatishoboye, abadafite ijwi, nkumva rero bimpaye imbaraga. Hari n'igihe nahimbye indirimbo, hanyuma umunsi umwe nza kumva disikuru ye, nsanga avuga amagambo naririmbye. Naje kuvuga nti iyo ndirimbo izasohoka we yarayavuze, bazavuga ko ari we nigiyeho, ariko numvise dufite roho umwe. Ikintu ntakazaho amafaranga mu buzima bwanjye, navuga ko hari imodoka intwara aho njya hirya no hino mu mirimo cyangwa se mu gusabana n'abandi. Navuga ko ni ikintu kimvana aho ndi kinjyana ahandi kugira ngo nsabane n'abandi. Ni ibyishimo, ibyiyumvo nifite, ikiyumvo nifitemo gikomeye ni ibyishimo. Ibyishimo pe mu mutima. Cyo kubeshya, ryari ishobora gufata icyemezo cyo kubeshya? Ukubeshya ntabwo nta na rimwe fata icyemezo cyo kubeshya. Kenshi mbeshya bingwiririye, mbona nabiguyemo ntabigambiriye. Indangagaciro nishimira ku mugore ni uguca bugufi, koroshya no kwishima, kugira ibyishimo bigaragara, navuga n'urugwiro muri rusange. Yewe, urakoze cyane. Ibyo bibazo bisaba no gutekereza, kuko amen, iryo jambo rya amen nkunze kurikoresha cyane, nakira ibimbaho byose, kuko nabonye ko ibanga ry'ibyishimo ari ukwakira ibikubayeho, ari ukwakira ibibaye, ukwakira abandi no kwiyakira ubwawe. Navuga ko ibyishimo by'ikirenga mbigira kenshi, ariko navuga ko nk'umunsi wo gushyingirwa kwanjye wabaye umunsi w'ibyishimo by'ikirenga. Iyo nifuza kugira buri gihe
ndetse umugore wanjye ni ukuze kumbwira iyo impano yanjye abona ngo ntayifite ntaba ari jyewe ntaba ndi jyewe ni koroshya ni icyo nishimira nagezeho mu buzima bwanjye ni ukubaka urugo kubaka urugo nkanabyara nkagira abana ikintu cy'agaciro ntunze yavuga ngo ni gitari yanjye ni gitari yanjye koko bo ubwo mfite amateka maremare na gitari nzayakubwira ikindi gihe gitari nuko yamperekeje mu bihe bikomeye by'agahinda ikahinda agahinda kari kanteye gitari nza kubana nayo ndi umusore tukagendana tukaririmbana ndibuka ko nko muri 1990 nasangaga patrouille y'abasirikare hari intambara icyo gihe hagati ya 1994 noneho nkaba mfite gitari abasirikare bampagarika nkavuza bakabona mfite gitari bati se uraririmba yego vuza nkabavugiriza nabavugiriza bakandekura ariko bakarekura n'abantu bose bari bafashe murumva ko gitari yarampitishaga ikindi nuko tumaze kurokoka aho twari twarahungiye muri genocide nabanaga na gitari tugafasha abandi kumererwa neza tumaze kugera I Nairobi aho twageze tumaze kurokoka genocide ahambere twageze nahuye n'umuntu wari umunyamuziki wo mu Rwanda witwa Alphonse Munyaneza yakoraga muri HCR antiza gitari hamwe n'izindi n'abandi banyarwanda rero twari twarahunze aho tugatarama tukifashisha navuga ko tukiha ibyishimo ndetse tukabiha n'abandi hanyuma ngeze mu Bubiligi nkigera mu rugo rw'ahantu batwakiriye iminota ya mbere nari ngeze aho ngaho impano ya mbere ni gitari bampaye hanyuma tukajya nyine nkayikoresha mu bihe binyuranye hanyuma rero umunsi umwe hari igihe twagiye kuririmba mu karere kamwe ko mu Bubiligi ngarutse gitari yanjye iratakara ariko nongera kuyibona ariko nsubiye y'ubwa kabiri gitari yanjye nyibagirwa muri train ihita igenda ngeze aho twagomba kuririmba bampa gitari ari nayo natahukanye mu Rwanda muri mu mpera za 1994 nyine tugarutse kubaka urwacu hanyuma ikindi kintu cyantangaje nuko hari indirimbo yanjye yitwa hamwe n'abana naririmbye mu irushanwa muri 1997 bampe ibiya mbere bampemba amafaranga na gitari ikindi rero nuko gitari yanjye yari ikomeye mu buzima ku buryo n'umugore wanjye aje byamugoye kubona umwanya mu buzima bwanjye kubera ko gitari yabaga hose yambaga indi ruhande mu cyumba nyigendana umugore wanjye rero yakunze kujya yita mukeba ariko twaje kwiyunga ko muri iyo konkuru yo muri 1997 twaririmbanye n'umugore wanjye baduhemba gitari urumva gitari ngewe n'umugore wanjye na gitari noneho tuba turabana koko neza noneho rero tukanayikoresha cyane cyane dusingiza Imana ukabona rero ko gitari ari kimwe mu bikoresho mu bintu bifite agaciro mu buzima bwanjye